witwaho niyo mpamvu nzakumanura nkagucisha bugufi nkakugeza mu ndi bayikuzimu n'umwana muto azagusuzugura niyo mpamvu n'umwana muto uzigusenga ajya abwira satani kwa jina la Yesu koma yari yibonye none yacishijwe bugufi kugera kure niyo mpamvu dukwiriye gukorera imana dutinya ducisha ducisha bugufi kwicisha bugufi ubuzima bwose ni intwaro utuma tuzarangiza amahoro ati nimara kurushinga hari ati ndahindukira mbwira imana mbwira n'umutima wanjye ngo mutima wanjye ishime nezerwa ndakubikira ibintu byinshi biryo joro ngo ngure byo muhara wa mupfapfa uramwishi wa mupfapfa wa muhaye akakuka ndarana ndatwaye kandi ibyo wakoreye byose isanga abantu umunyarwanda yigeze gisumana we ngo nzabisigira nte wageze ngo wabubire bikorere abantu bazabirya ariko nca bugufi korera imana ubu ni ubuntu wanjye izi imbabazi korera imana uciye bugufi utange jya wihereye mu cyumba uyibwire ngo ndagushimira kuko wampaye ibyo ntagusabye ndagira ngo mbaze abanyarwanda n'abandi bari aha ni ukuri ko imana ibintu dufite ntabwo ibyo twasabye yarakunze ko niyo bari benshi abantu uyu munsi duteka mu nzu kera twanyaga ku musarani w'ibiti by'ibigogo ntabwo uyu munsi tumenya mu nzu n'ukuri ko imana cyane barasabiritse kwamamaza kera twagenzaga igitsi najyaga mvuga ubutumwa bw'amasi nkagendwa ni kare korofi nkagenda urugendo rw'iminsi itatu mfite ikibanza cy'umuvumburo imvura igwa ngiye kuba kwesa gukiza none uyu munsi naje kuvuga ubutumwa ngenda mu nde nkanjye ni nde wo kugira ngo mbashe gukorera imana ndi mu kirere yowe nsanga imana yo gukurikira kuba ngo nkanjye ni nde